Mbega igikara, mbega igikara, abahungu banjye! Ese we umuntu ahinduka ati uyu ni Philpeter, ni Rukara Karabisi, cyangwa ni Rukara umwe wishe umuzungu? Mbega siko umuntu ahinduka neza neza! Umuntu atangira gukora ku noti y'1000 agahita ahinduka kabisa. Urabona ku turinete kuduki, buriya nkumvishije amagambo yavugaga muri iriya interview yo hejuru, asa nyine na Black Shampoo cyangwa se wenda na Siraje, wakumirwa. Ariko ahangaha wenda ho nubwo ari kuvuga icyitwa nonsense, ari kuvuga ubusa. Dani Nanone mwumvise avuga ati ngewe Philpeter ni injajwa. Urumva nyine, ariko basasa neza da, nubwo avuga ubusa ariko asa neza pe. Mujye mwemera, nubwo ari akajajwa ariko ahasa neza pe. Urabona ko yavuye kure, yikuye kure. Urabona ko yasaga nk'ikara pe, yabaga yagusura ugashiduka wamufashe intoki ukazishyira mu mbabura, ariko ubu ngubu urabona ko ari fresh.